Ah oui, ouatri, c'est ou yagi mi jouro izi na yawe iri ni Iyo ushaka nibiranguke ku isi no mu ijuru uduhe ibyo kurya bidukwiye uyu munsi uduhe ibyo kurya bidukwiye uyu munsi dawe watwese ubyagiye mu ijuru izina ryawe nirinazwe uture kurire ibicumuro byacu uko natwe turekurira abatugiriye nabi tudutererane ibitwoshana nabi nyamara udukize akabi kose dawe watwese ubyagiye mu ijuru izina ryawe nirinazwe